Imana yacu ni umugenga w'ibihe, imenya byose n'ibitarabaho, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyayo. Kandi we, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyayo. Kandi we, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyayo. Se ni cyabzajya. Natwe utubere iriba mu butayu, utubere umuco mu mwijima, Mana uhagararane natwe. Mana we, Mana uhagararane natwe, Mana uhagararane natwe. Dore ni wowe twihishemo, duhagaze munsi y'igicucu cy'amababa yawe, tumurikire inzira, utubere iriba mu butayu, utubere umuco mu mwijima, Mana uhagararane natwe. Amen, amen. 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 Anzi mw'izina nta bwoba nzogira turi kumwe. Anzi mw'izina, anzi mw'izina, anzi mw'izina nta bwoba nzogira turi kumwe. Anzi mw'izina, anzi mw'izina, anzi mw'izina nta bwoba nzogira turi kumwe. Amahoro, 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 nta bwoba nzogira turi kumwe. Nuko. Yo, what's up people, nizere ko mumeze fresh neza cyane, murimo neza. Eba ni ya mfura iwanyu Imurenge OG nyawe, ni maestro papa wa papa. Icha mwenyewe kabisa, mwenyewe. Ndabaramukije cyane mwese aho muherereye. We wakoze subscribe ndagushimiye cyane, nawe utarayikora ebana Yesu akugeremo ukandeho kabisa. Nkuko mubibona hano kabisa imbere ya screen zanyu, imbere ya kamera yacu, mfite abahungu babiri, abasore babiri b'ibyamamare muri Buja, muri kino gisagara ndetse no hanze yaho. Mwagiye mubakunda kenshi cyane mu ndirimbo zo kuramya Imana no guhimbaza. Sinzi wenda no muri comedy bamwe bashobora kuba barimo. Ebana ndababwiye kabisa, ndabanyoteje, ndi kumwe n'abasitari kabisa, OG nyabo. Nivuga ati ndi OG, muze mumenye ko nabazaniye abantu bari OG nabo. Ebana reka duhere hano iruhande rwanje, iburyo bwanje, batwibwira. Ni ubwa mbere mubabonye kuri ni maestro, ariko si ubwa nyuma. Reka batangire batwibwira, batubwira baribo ndetse ni buri wese n'akantu akora, si uko bada ngahe twagiye pa. Amazina banita Sibomana Frank. Nkaba ndi umuririmbyi. Yeah, nuko. Ariko si bwo bwa mbere gushika hano kuri maestro. Ni ubwa mbere uhageze kuri ni maestro, ariko si ubwa nyuma. Mbere hari ahandi twari twahuriye, hari aho twari twahuriye handi. Nuko. Uri umuririmbyi? Ndi umuririmbyi. Gusa? Yeah, ndi umuririmbyi gusa. Comedy warahebye? Comedy narahebye. Narahebye, sinafatikanya imirimo ibiri. Kubera? Yananiye akabwa. Yananiye iki? Imirimo ibiri yananiye imbwa nyine, mugani wa Gikwerera. Yananiye imirimo ibiri, yananiye akabwa. Sawa, umusaza uri hirya nawe ngahe twibwire wa. Murakoze cyane. Amazina nitwa Gikwerere Merci. Ego ba. Nanjye nsanzwe ndi umuramyi, umuririmbyi w'indirimbo zihimbaza Imana. Niyo nkomoko. Ya, abasaza mukorera umurimo w'Imana hehe? Njye nkorera mu Ngagara. Mu Ngagara, ikanisa ryitwa? Irembo ry'Amahoro. Irembo ry'Amahoro. Musa, wowe? Nanjye nkorera muri Carmel Church. Carmel Church. Eba, murimo muratublessinga sana muri no minsi. Carmel Church murimo muradukubita masho, indirimbo nziza cyane ziri kutunezeza sana sana kabisa, n'Irembo ry'Amahoro nuko. Ya, abasaza, reka tugende tuganira bimwe na bimwe, kuko n'umwanya nawe uri kugenda uturega. Ni amahirwe kwakira abajeni babiri ndetse b'abahanzi, nika ko nabyita, kuko harimo abahanzi, sinzi siko bimeze. Uko bimeze. Muri abahanzi. Cyane. Muri abaramyi, mukaba n'abahanzi bo ku giti cyanyu tu, siko bimeze? Niko bimeze. Muri make, muri team, muri cyangwa n'umwe ku giti cye? Twebwe? Oya, ni umwe ku giti cyiwe. Arata nibyo, niko bimeze. Frank Lampard. Frank Lampard. Ni izina namenye, ndimenya riri guperforminga ahantu quelque part, riri guhatana ibihembo kandi riza no kubitsindira, riza kuba uwa mbere. Cyane. Ariko ntitwabonye feedback z'ibyo yakoreye. Byagenze bite muri make? Ah, ibyo ni birebire wa. Biradutwara umwanya. So dutwara umwanya, ni Ariko birebire watunyurira. cyane. Oya, nta kibazo, reka mbabwireho bukeya nyine. Mbabwiye nyine ku bijanye Ya, na competition nyine twakoze. Utubwireho muri make, hanyuma turagenda twinjira no mu bindi. Oya nyine, competition yarakozwe, benshi barabibonye. Competition nyine yarakozwe, hanyuma uwaje kuyitsindira yabaye jewe, ariko nyine tumaze kuyitsindira ibyo bari batwemereye nyine ntibyaboneka kubw'impamvu nyine z'abadukoresheje iryo higanwa. Bari bande? Ni umutipe umwe witwa David, ni Umurundi. Niwe wadukoresha iryo higanwa. None kutaboneka kw'ibyo bintu yababwiye ko byatewe n'iki? Ni ukuri natwe ntitwabimenya, twe twaje gusa kubona atabitimije. Urumva twe twari twizeye ko nyine abitimiza, ariko nyine tuza gutegereza turabura. Sawa. Gikwerere, iyo N'ibyo nakoze yari yanyemereye nyine indirimbo n'amafaranga. Indirimbo n'amafaranga. Ariko Ntacyakozwe. hakozwe indirimbo imwe. Iyo ndirimbo imwe rero imaze gukorwa, donc ntiyabiyanje, urumva? Indirimbo ni iyanje, ni je wayanditse. Ndangije tuja kuyisohora nkuko nyine twari twakoze ihiganwa, kandi bari batwemereye ko badusohorera indirimbo. Ariko imaze gukorwa rero, njya kwikanga bashize kuri Channel yabo. Kuri channel yabo. Ya, birababaje kandi ariko nta kundi. Ni ukwihangana. No kwihangana. Kandi imbaraga ntizoshira. Turi abahanzi, two kwandika n'izindi, dufite n'izindi nyinshi. Bo, Gikwerere, iryo higanwa ryarabaye, ese wowe ntabwo wari waryitabiriye? Ntabwo nari ndimo. Ntabwo wari uhari, siho wari uri? Ntabwo nari ndimo. Nari ngize ngo nawe wari urimo. Oya. Mu bandi hari abajeni nabonye, hari undi mujeni nabonye w'inzobe, ngira ngo ni wowe. Oya, si. Si wowe? We ntaryo uritabira hano? Oya, ntabwo nditabira. Bo, abajeni, imiririmbire yanyu iri ku ruhe rwego kuri none nk'abahanzi bakora ku giti cyabo, tutagendeye kuri ari amagurupe mubamo? Wowe ku giti cyawe imiririmbire yawe uyibona hehe? Jewe imiririmbire yaje imeze neza. Ihagaze neza. Imeze neza. Irimo Yesu. Ndagenda uko Imana ishaka. Ntabwo ndi kugenda uko nje nshaka. Cyiza nuko ni kugenda uko Imana ishaka. Ku giti canje imeze neza. Nintayivangavanga n'ibindi, izagera ku rundi rwego rwiza cyane. Nkuribona hehe mu gihe mu myaka 2 iri imbere? Imyaka 2 iri imbere umuntu ntazabona ejo hiwe, ariko nyine hamwe n'Imana, Imana izakomeza. Ariko urahategura nawe ubwawe ukavuga ati mu myaka 2 iri imbere ndifuza kuba ndahangaha, ugategura nyine ugashira kuri plan, ukavuga ati igihe runaka nkeneye kuzaba narageze kuri iki, nkeneye kuzaba narakoze ikintu nk'iki ngiki nk'igitaramo wenda runaka cawe bwite, ibintu nk'ibyo. Wewe urateganya iki mu myaka nk'ibiri yawe iri imbere? Ndi guteganya ntabwo nabishira mu bikorwa neza, ariko nyine biri kuza biza buke buke, muzabibona. Tuzabibona kabisa. Frank, uri umuhanzi wikorera ku giti cye. Ese nyuma y'iyo ndirimbo hari n'indirimbo wenda wari wasohora yawe? Nta yindi ndasohora. Nta yindi ndasohora. Nakomeze, ariko nyine hari izo mfite nyinshi nyine ziri ku ikaratasi. Ziri ku ikaratasi. Tiziraje muri studio. Tiziraje studio. Frank, none wewe uribona hehe mu myaka 2 iri imbere mu muziki wawe? None umuntu ntazamenya, umuntu azapanga ibye n'Imana nayo igapanga ibyayo. Bitewe na plan zawe uri gupanga, uribona he? Nje ko ndibona hejuru. Hejuru. Hejuru cyane. Hejuru gute? Rwego nyine Ni mu bicu. Kuko nyine urana icyo twebwe twiyaturiye n'akanwa kacu bwacu naco kiza kiba. Nico kiza kiba. Rero ko ndibona hejuru mu birere. Mbo abasaza mugiye kuturirimbira, ntago nahuza abaririmbyi babiri ngo bareke kugenda bataturirimbiye, kandi baraturirimbira cyane. Ni nayo mpamvu nabahamagaye, no kugira ngo muturirimbire, mudususurutse, mususurutse abakunzi ba Maestro 243, mubaririmbire abantu batemo kapera zishoboka, ndetse mugende murababwira n'imigabo n'imigambi yanyu mubafitiye muri uno mwaka. Ngahere mudukubite kapera. Hey Frank, ndakwiyegereje. Cyangwa wewe kwiyegereje. Ngahe mwiyegereza. Imana iguhe umugisha. No wacu natangire. Genda mu mubekazi wiwe. Sawa, worazaniye yawe nawazaniye yiwe. Ego. Ntacyo bitwaye, nanje ni uwawe. Kandi ndabizi ngo muremerana sana. Twana gikwerere. Gikwere ndango uzugera muri Karumeri. Sana. Azabica bigacika. Usibye no muri Karumeri haranditse duhurira mu bitaramo bindi bigiye bitandukanye. Gikwere ni umugabo cyane kandi cyenda mwemera cyane. Ni umuntu uzushusha amateraniro. Bikomeye. Kandi ngo nawe arakwemera. Nanje ndamwemera cyane. Sinzi umwe muri mwebwe umwe wigeze kumbwira ati bari abajene ndabemera, sinzi nimba ari we wambwiye ko wemerewe cyane, bari sinzi nibuka neza. Nakubwiye ko nemerewe. Birashoboka si birashoboka kabisa, kuko uyu munsi nari narabibwiranye na yarabikubwiye nanjye ndabikubwira, kandi ga muri twembi nta wagiye kubwira iwabo gati niko ugende mvuge neza aho. Ariko ubwo urabona ko kera njewe nakoze ibyanje ndabahuje, nje n'Imana twagize gutya ati ko bemerana reka tubahuze, suko ngani mudukubitizo kapera fate nta kibazo cyangwa tugushire hano tegura akaririmbo mudutemo kanyestare neza aturirimbire twumve makuru y'ijuru. Yego kabisa. Ndirimbo ziri gisera katurebe. Hera kuyawe. Kuyaje kandi nawe mugabo ntayazi. Tayoze? Ndirimbo cyangwa ntacyo turirimbe ni. Azimwizina azimwizina ntabwoba nzogira turi kumwe, azimwizina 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 ntabwoba nzogira turi kumwe, azimwizina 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 ntabwoba nzogira turi kumwe, amahoro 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 ntabwoba nzogira turi kumwe. Nuko. Wow, amajwi meza cyane cyane cyane, mana yanjye. Ni umupanga. Ni umupanga nubwo. Cyane. Ako ntimusubiramo. Frank ngaho. Niwe unkingira, niwe unkingira, nta bwoba zogira turi kumwe. Azi mw'izina, azi mw'izina, azi mw'izina, nta bwoba zogira turi kumwe. Komeza. Azi mw'izina, azi mw'izina, nta bwoba zogira turi kumwe. Ama mahoro, ama mahoro, ama mahoro, nta bwoba zogira turi nawe uri kudukurikirana tujane. Oh, azi nk'izina, azi mw'izina, azi mw'izina, nta bwoba zogira turi kumwe. Nta yindi mana mfite atari Yesu, niwe gitare cyaje iteka ryose. Iyo ndushe mbabaye, iyo ndushe mbabaye, naniwe nihebye, asubiza intege muri jye. Azi mw'izina, azi mw'izina, azi mw'izina, nta bwoba zogira turi kumwe. Niwe unkingira, niwe unkingira, niwe unkingira, nta bwoba zogira turi kumwe. Yes. Ariko umunsi nagiye kuririmba nubatsamo gutya. Arakandi niwe yampamagaye ntaranabaho, yamenye kera nkiri urusoro mu nda ya mama, naho noca mu muriro sinzogira icomba, nguwe neza muri we ndazigamye. Nuko. Ako Yesu agira neza. Muheza abantu. Cyane. Yesu ni mwiza kabisa. Tego. Umunsi nomenya kuririmba hosha ikwere twagiye. Nawe nadutema. Dore ni wowe twihishemo, duhagaze munsi y'igicucu c'amababa yawe, tumurikire inzira. Dore ni wowe twihishemo, duhagaze munsi y'igicucu c'amababa yawe, tumurikire inzira. Utubere iriba mu butayu, utubere umuco mu mwijima, manuhagararane natwe. Utubere iriba mu butayu, utubere umuco mu mwijima, manuhagararane natwe. Mana we. Mana uhagararane natwe. Mana uhagararane natwe. Dore ni wowe twihishemo, duhagaze munsi y'igicucu cy'amababa yawe, tumurikire inzira, utubere iriba mu butayu, utubere umuco mu mwijima. Mana uhagararane natwe. Amen, amen. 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 Ni hatari kabisa. Mugiye kongera kuntamo ku ndirimbo ya James na Daniel. Sinzi ko muyizi. Indirimbo yo baherutse gusohora nimba ari urukundo. Iriya ndirimbo ndayikunda cyane cyane kabisa birenze. Iriya ndirimbo mwahayemo kapera wa. Iriya. Rutuma ndirimba rero. Mbega urukundo, mbega urukundo ruhumuriza, ruhumuriza umutima, umutima uratuje, rutemba nk'amazi meza ku mutima wumye, rutemba nk'amazi meza ku mutima unyotewe. Ku manywa ndaruririmba, nijoro amarira aratemba, rumara ubwoba rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. No mu mwijima ndareba umucyo, kubimenya nibwo buzima. Rumara ubwoba rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. No mu mwijima ndareba umucyo, kubimenya nibwo buzima. Rumara ubwoba rutuma ndirimba, kubimenya nibwo buzima. No mu mwijima ndareba umucyo, kubimenya nibwo buzima. Amen. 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 Yesu ashimwe. Amen. Cyane. Yesu we. Ni ukuri kw'Imana hari abantu Byiringiro byacu bifite ishingiro, singa ibyo biringiye abana b'abantu, uwo twiringiye yarapfuye arazuka, adusabira iteka ku Mana Data, adusabira iteka ku Mana Data. Ameni. Amena, amena, amen, amen, amena, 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 amen, amen, amena, amena, amena. Muze turirimbe, muze turirimbe, Yesu yaratsinze. Oya, oya, ntiyaheze muva, ubu ni muzima. Muze turirimbe, Yesu yaratsinze. Ntiyaheze muva, ubu ni muzima. Amen, amen, amena, amena, amen, amen, amena, amena, amena. Iwe noneho ruga ziba kure, ariko wari uyifite hafi, ariko amahire kura gutya tukazinjiramo cyane mezove. Yesu ni umugabo wawe? Atari sakwe sakwe. Ngo Bera umugore wiwe. Urafashije se? Uko Imana bawa. Urakanda akanyenyeri. Nakanda subscribe. N'akanyenyeri. Kanda akanyenyeri, karakanyenyeri. Akanyenyeri, nta kibazo, ni muri Yesu gusa turaza kureba. Ariko Bawa. nta kibazo. Hari n'indi mafaranga azaririmba ivuga ngo awi isezerano Na Yesu yuko atazasiga, nubwo yabitindije, wari ukubwira ngo ituremere amashimwe yuzuye. Nubwo yabitindije, kwari ukubwira ngo ikuremere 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 amashimwe yuzuye. Kumwizera si ukuyoba, Yesu ni umutsinzi. Kumwizera si ukuyoba, Yesu ni umutsinzi. Twahawe isezerano na Yesu yuko atazasiga. Aho. Twahawe isezerano na Yesu yuko atazasiga. Come on. Oh, twahawe isezerano na Yesu yuko atazasiga. Yeme, ndumva nkeneye igitaramo, nkeneye igitaramo. Kanda akanyenyeri tugikore. Ejo baratubwirije, aratubwira ngo muzo uzakora zose tugasibwa ubwenge inyuma, ubwenge uzubushira imbere. None. None ga nawe koresheje ubwenge ukanda akanyenyeri. Hari akantu nyine uzi umwaka kagorora umuhogo. Mukeneye ibijeri? Oya, oya, apana ivyeyi. Mukeneye iki? Kakamirinda urakumenya. Ukuntu tuzovugana, ntimugire ikibazo. Nzobaha Cash App, nzobaha Cash App. Cash App. Nzoyibaha. Tuzacisheho cyangwa? Muzocisheho. Twe ducisheho mwayaye, ahubwo wewe. Nzobaha Cash App mucisheho. Ariko Nta kibazo, uzayiduha. Ntimugire ikibazo. Uzayiduha. Turi kumwe, ni muri Yesu. None se uwiduheza tudafite abagiye kutwohereza amafaranga? Bobura abajene Frank, reka tugende tuganiramo gake gake, tunaririmba, tunanyuzamo tuganira, siko bimeze se? Frank ni umuhanzi, Frank ni umuhanzi ku giti cye. Mu minsi ishize duherutse kubona utubwira ati mfite YouTube channel, tinabatayemo YouTube channel, mugende mushigikire. Ni YouTube channel ije gute? Ije ku ugiye gukora ibihangano byawe ku giti cyawe, cyangwa se nawe ugiye kuyikoreraho ibindi bitari ibihangano by'indirimbo? Ni iki uje ugiye kuyikoresha iyo channel? Unabwire n'abakunzi ba Maestro bagire ikantu bagukandiraho, bakuremere n'abantu mwe. Umva, iyo channel niyo gushyiraho ibihangano byanje. Yeah, gushyiraho ibihangano byanje cyane, ibitaramo noshiraho, ariko cyane cyane indirimbo zanjye. Indirimbo zawe. Urateganya ryari gukora indirimbo yawe? Indirimbo nko muri ukwa kabiri. Muri uku kwa kabiri? Muri ukwa kabiri mfite gukora imwe. Twitegure song ya video, audio iri kumwe na video, cyangwa se ni audio yonyine, ni gute? Nzobanza nyine kwanza nsohore audio, video nayo ni nyuma, ariko nyine bizotinda. Gikweli. Yo. Wewe ni gute? Ibikorwa byawe tubyitegure ryari? We nta channel, nta ki, bimeze bite? Ewa, nje nta channel mfite, ariko ngiye kuyuguruza. Gikwerere official. Neza, muzakande subscribe. Mukande subscribe. Oya, ni Aya kangoye gusa nyine, muzakande Subiramo. na comment na share. Subiramo, subiramo. Uzakandi. Bazokande subscribe Na kikindi. na share, like, comment. Like. Byose. Pana light. Like. Like. Yego, like. Aho abasheni. Tugiye guhera kuri wowe, umbwira abaririmbyi babiri wemera, munadukubita acapella z'indirimbo zabo zibiri. Nawe umbwira abandi babiri wemera hano mu gisagara cya Bujumbura, ku ndirimbo zabo tugenda tuzikubitaho acapella. Ah, mu gisagara cya Tugenda tugana ku Bujumbura. musozo. Je wa mbere ni Dodo. Dudu, twagiye, indirimbo. Ndi hano mwami wanje, Mana yaje, nta kindi nihutira, uko ivyo ugomba ari byo buzima bwanje. Vuga Yesu, menye icyo ungomba ko niyo. Aho undi? Undi ni Ngoma Kibamba. Josue. Josue. Respect. No, uriya ni umugabo, ni umugabo Bagari. kabisa. Umupapa mukuru twemera cyane. Cyane. Ni muri legend, man. Uriya mugabo Man. ni umugabo w'Imana. Uriya mupapa murandirimbira indirimbo ziyo zingahe? Uriya ni umugabo w'Imana. Ya mbere Cyane. twayiririmbye. Ya mbere twaririmbye. Ntaco, murasubiramo muririmbe n'izindi, ntafite nyinshi se? Hari indi ivuga ngo icama ngo ndirimbe abanyamubabaro ngo banyumve, ahari bo kwishima, bakamenya ko hari Imana ishoboye, bakamenya ko hari Imana ihindura ibihe, bakayizera maze bagashira ubwoba, nuko. Aho mu ndirimbo, indirimbo y'ibivuga ngo mbagare umuhinzi w'umurava. Nayiririmbe wa. Ntanzi Imana. Nagosarura. Ayo izi mbaga aho nyine mbagare. Nzi ko gusa afite indirimbo yitwa Mbagare kandi nayibonye, ariko Timurayifata. kuyiririmba sinda. Indirimbo afite mana nziza sana ivuga ngo asanze wowe Mana uruta imfura z'isi, urihariye mu byo uvuga, urihariye mu byo ukora. Nasanze wowe Mana uruta imfura z'isi, urihariye mu byo uvuga, urihariye mu byo ukora. Jambo ryawe Mana ni yego na amina, mu kanwa kawe Mana amagambo meza, amagambo y'ubugingo ahembura imitima. Wowe ntujya ubesha ngo wivuguruze, utandukanye cyane n'abana b'abantu, utandukanye cyane n'abana ba Nasanze wowe Mana uruta imfura z'isi, urihariye mu byo uvuga, urihariye mu byo ukora. Amen kabisa. Amen. Yego. Pa, nawe tubwira abandi babiri. Jewe indirimbo ya Apollinaire. Indirimbo ivuga ngo sawa. Ivuga ngo indirimbo yanjye nayikuigorogota igihe yabagaga umukiza wanjye, igihe ryacumu ryatorekeranya mu rubavu rwiwe havamo amaraso. Nzohora ndirimba indirimbo y'urukundo, rukundo rwa Yesu rutagira akagero, umuco uvuye mu ijuru urasira ubugingo bwanjye. Canumva amahoro atemba muri nge. Umuco uvuye mu ijuru urasira ubugingo bwanjye. Canumva amahoro atemba muri nge. Indirimbo, mana, niyo iri kumfasha muri iyi minsi kabisa. Ni nziza cyane. Cyane kabisa. Indirimbo y'umwuka. Ikomeye. Kuririmba gutya. Uwa kabiri ni benshi, Imana gusa. Reka turirimbe indirimbo ya Mbabazi iri mu kumfasha, ivuga ngo: "Imana yacu ni umugenga w'ibihe, imenya byose n'ibitarabaho, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyayo." Se n'icyabzajya Kumana. Abantu bazancana. Oya, ntarobanura ku butoni, yuzuye urukundo n'imbabazi. Oya, ntarobanura ku butoni, yuzuye urukundo n'imbabazi nyinshi. Mana we, iyo utaramenye kuririmba. Imenya byose n'ibitarabaho, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo. Nuko Ariko twokomeza kuririmba gutya. Uku twotarama. Twokwama dutarama gutya, tukaba nk'abinjira mu mpemu yera. Nkeneye indirimbo ya Gakunzi niba barayikoranye na Mbabazi. Kunzi Peter. Peter. Si indirimbo ivuga ngo iya mbere Urashaka kuri- Yego. Urashaka Ibi bikana imbere nuba nshaka kuba ushaka ngatangwa imbere, sinakwigera ntanishoboza Reba umwuka wawe, Mwami, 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 gumana nanjye, nuko reba umwuka wawe, Mwami, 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 gumana nanjye, nuko reba umwuka wawe. Tuganire, man, tuganire. Tuganire. Tuganire twabwira ngo tuje mu Munezerwa. Sinzi. Kubera nkunda indirimbo cyane, ariko Indirimbo kubera ni nziza. kuririmba biba byaranze amajwi yacu. Cyane. Imana yayoboye mu zindi gahunda zitari izo kuririmba. Ibi ni ibyanyu, ariko muze mutubariki. Cyane, ni ukuri. Ya, abajeni, muri abasore se harya? Uyu yarubatse. Je ndubatse. Si umusore. Urubatse? Ndubatse. Ah, nubwo yubatse, ariko Ariko uracyari ngo umusore. sindarenza imyaka 45. Yeah, uracyari umusore. Ndacyari umusore. Afite umugore. Afite umugore, ariko wubatse. Ubu ngubu ndi umugabo. Uri umugabo. Biteye ubwoba. Kandi ufite umugore mwiza, by the way. Ego ko Mana yacu, wari wamubona se? Ntawe uzi uvuga umugore w'abandi ngo ni mwiza. Oya, none se tubeshe wa? Afite umugore mwiza. Oya, None se mbeshe, naramubonye. Wowe uzibona Ntawe uzi ifoto? uvuga umugore w'abandi Turamubona ni mwiza. gaviza. Uzashaka uwawe. Sindamubona. Imana. No. Umunsi numubona. Iya, reka cyose urakuvuga uko uravuga, uko urabivuga muri iryo jwi. Nta murumuna we afite? Aramufite. Hmm? Aramufite. Ngo ndangiye nanje. Uzoze umutware. Reka. Arahari. Arahari. Kandi ni mwiza wa, nawe ni mwiza cyane. Uramubuze se, ma? Ah, ahubwo tubwire, ubushize twatandukanye umbwira ngo ati hari ukuntu biri kugenda neza, hari biri muri processus n'uwanyu, bigeze, mbwira. Jewe? N'abakunzi bawe maestro babimenye kabisa, n'abakunzi bawe wagiye wasezeranije wa munsi. Ngahe tubwire, bigereye he, bigereye? Guys, ibintu twasezeranye ntizakunze. Ngo gute? Ntizakunze. Oh yeah, ntago nobyumva neza. Ngo bimeze bite? Ntizakunze. Byanze gute? Byagiye he? Yaragiye kumushitsa. Guys, No, wacu yaratubwiye ati, uko namubajije ati: "Se urubatse?" Arambwira ati: "Ntabwo nubatse, ariko hari uwo tuba tuvugana, hari uwo tuba tuganira." Ati: "Muri uno mwaka, Imana nibishaka," ati, "nzaza mubamurikire." None ndamubajije ati ngo ntibyakunze, byagenze gute? Mu minsi ya kera birapfuye cyangwa Oya. wavuze nabi? Ntizapfuye. Gusa nyine biri hagati y'aho. Ariko njyewe kubera iyo mpamvu nibanza na telefone yaje mpeze nimero ziwe muhamagare. Kubera Ari wo muhamagara cyangwa muhamagara? Oya, nje ndamuhamagara nimara mubaza ati: "Se ibyanyu bigereye he?" Nari ngize ngo noneho ngo aguheze nimero ziwe, nurangiza uzitware uzomubaze. Oya, nje ndamuhamagarira hano mu kiganiro, nimara mubaza ati: "Se ibyanyu n'umujeni wanje bigeze he?" Sawa, mumpamagare ku yawe, nta kibazo, nta kibazo, si Namuhamagara. Namuhamagare. Namuhamagare wenda. Zompamagara ikindi gihe. Oya, reka. Impamvu z'umukobwa cyangwa se z'umuhungu. Oya, njyewe natubwire ni kuzihe mpamvu. Man, arahari. Arahari. Ahari, mubimenye yuko ahari. Aho bigeze he? Nicyo dukeneye rero uyu munsi. Wari watubwira tuzaza tubwire uko bimeze, unamutubwire, ugere no kumutubwira. Oya, man, ntabwo biraba ngombwa yuko muvuga, kandi ngira n'ama process mfitanye nawe, ntabwo biraba ngombwa yuko mbivuga. Sha, ntacu, reka mu Arabikubwira muri mwembi. Mbaze inbox. Uramubwira inbox, kandi twaba dukeneye ko n'abakunzi bacu bawumenya. Eh? Eh? Abazomukenera muzonyandikire inbox. Ahubwo bandike muri comment bavuge ati: "Tuzakugarure hanyuma umutubwire." Oya man, bazanyandikire. Oya, bazandike, bandike muri comment, siko? Ariko namutubwira. Mwandike muri comment. Hari icyo bitwaye? Munashaka nimero zanjye munyandikire. Kuko nawe uri proud, turi proud yiwe. Basi mutubwire. Ndari proud yiwe, turi proud yiwe. Proud, wala. Uri proud? Ni proud. None se wamutubwiye? Nzamubabwira ubutaha, man. Oya, icyambere Asengera he? Abi Bujumbura? Abanza tubwire, abi Bujumbura, abi Burundi? Aya man. Ntabi Burundi. Ni diaspora? Oya, ntabwo ari diaspora. Aba muri Congo? Eh? Abo erega no muri Congo. Abo No. muri Congo. Abo muri Congo. Abo muri Congo. Sha. Mushana man, mushana ntawe vraiment. Yari joke, ntawe mfite. Ash. Ntawe mfite man, ntabwo mwihakanye, ndihakana uwo ndafite. Reka baje ndumwihakane. Oya, ntabwo namwe. None wa wundi byagenze bite? Eh? Wa wundi byagenze bite? Uwe? Wa wundi. Oya man. Uyu wacu aramufite. Oya, atubwiye ntawe gutyo mfite. gusa kugira ngo nyine Impamvu nkubwiye ngo ntawe mfite, Sawa. nimba hari, Yandike. yandike muri comment. So guys, ndazi ko hano, ndabizi, umujene aravuze ati ngo agukatire. Hari Oya, umujene nta kibazo, nimba hari kweli. Agukatire? Ankatire, mukatire nimba uhari. Oya, hari umujeni ariko urayimba. Reka tubwire abantu bacu hariya, nimba hari umukobwa ubona ko byavamo, si uko? Eh. Atwandikire muri comment, namara tuzamukugezaho. Dore ko yigimye, bigenze bite? Waruvuze? Nimba hari umukobwa ubona yagushimye iwe, atwandikire muri comment cyangwa aze kunyandikira jewe, kuko nimero zanje ziba ziri hariya. Nta kibazo, nta kibazo. Cyangwa we dutange nimero zawe. Oya, Nta mukobwa uzandika muri commentaire. Oya, jewe anyandikire basi. Akwandikire, nta kibazo. Anyandikire, ndamukugezaho. Nta kibazo. Reka tugende tugana ku musozo abana, sibyo? N'amasaha yacu jana. Ngari mugire akantu mugeza ku bakunzi banyu, abafana banyu, ndetse n'uyu mujeni mugende mumukandire subscribe kuri YouTube channel yiwe yitwa Sibomana Frank. Sibomana Frank. Vuba cyane arabatamo igisonge, igi hit song. Teye ubwoba kabisa. Turimo turayihinyanyura mu Kirundi Cyane. kiboneye. Guhinyanyura. No kuyihinyanyura umujeni. None songe y'aba bajama uyumva gute? Uyiteguye gute? Ewa, tuyiteguranye amatsiko kabisa. Sana kabisa. Ahubwo se igwiri man waba Guys, mugende muyitegure, muyitegurane amatsiko menshi n'ibyishimo byinshi, kuko ni indirimbo nziza cyane. Gikwerere afite.